mu baperezida bose ba Afurika, perezida w'u Rwanda Paul Kagame nge nemeza ko ari we uri ku mwanya wa mbere mu baperezida bakanganye, mu baperezida kandi b'abahanga bafite icyubahiro batanatinya kuvuga ikiri ukuri ku ruhando mpuzamahanga. Ibyo ngibyo mvuze niba ubishidikanyaho, ndagira ngo unyemerere untege amatwi twumve iyi disikuru n'ibi bintu yavuze ku bandi baperezida ba Afurika kandi bari mu nama ikomeye, kandi wumve ko iyi disikuru imaze igihe kirekire, dore ko imaze imyaka isaga 12. Ariko ngira ngo nyemerera tuyisubiranemo wumve aya magambo, wumve niba mu gihe muri iyo myaka 12 hari undi mu perezida wo muri Afurika wari kuyatinyuka kuyavuga, kandi bari mu nama ikomeye yayindi bayahuje abaperezida bose, navuga ngo n'abaperezida bose ba Afurika, ariko hakaba hari n'abandi bayobozi baba bafite ijambo, bari free ku buryo baba bemerewe kuvuga ibintu ibyo ari byo byose, nta kintu na kimwe bikanga cyangwa se nta nkomyi bifite. Ibi ngibi mvuze namwe muraza kubyumvira, His Excellency araza kubivuga. Niba bishidikanyaho rero ko ari we mu perezida wa mbere w'umuhanga, uve kuri ba Tshisekedi birirwa bari aho ngaho, uve kuri ba Evariste Ndayishimiye, cyangwa se uve kuri bande bose birirwa bari aho ngaho batazi ibyo barimo, nyemerera niba bishidikanyaho twumvane iyi disikuru. Nitumara kumva ni disikuru uyitega amatwi neza, uyigeze ku musozo, hama ku musozo wayo nge ndaza kugaruka nongere nkubaza ati se uracyashidikanya ko perezida w'u Rwanda Paul Kagame ari we mu perezida wa mbere wa Afurika? Mbere na mbere reka twumvane iyi disikuru twagiye. And first of all, turn to President Kagame. You've been listening keenly to what has been said from the panel. Would you care to comment on any of the issues that have been brought on the table before we go back to dig a little bit deeper? But you've been listening very carefully on these questions that have been raised here. Reka ngufashe ku ntangiriro niba utabyumvise neza ibyo uriya mudamu yavugaga. Yavuze ati mbere na mbere reka tugaruke kuri perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Ati nyakubahwa perezida, mwakurikiranye neza ibyo abagize akanama bavuze. Ese mwagira icyo mutangaza cyangwa mugatanga igitekerezo cyanyu ku bibazo byaganiriweho, byashyizwe ku meza, byaganiriweho mbere yuko tubyinjiramo ngo tubicukumbure ku buryo burambuye? Uti kubera yuko mwabyumvise neza cyangwa se kubera ko mwumvise ibibazo byose byaganiriwe ku buryo bwitonze. Reka dukomeze. Yes. Well, thank you. Why don't you sit down, sir? Iri jwi ry'uyu musaza mwumvishe nk'umuntu w'umusaza ubwiye perezida akimara gutangira kuvuga, mwumvishe nk'umusaza uvuga ati why can't you sit down sir? Ura musaza arakomeye, ura muntu amubwiye ari amagambo arakomeye, nawe ubwawe uraza kumva ko perezida His Excellency Paul Kagame hari buze kuvuga ati iyaba nakavuze byose atariko kubera ko ndafite ububasha nk'ubw'abayobozi baturi imbere, uti ndatekereza ko ari bo bafite uburenganzira bwo kuvuga byinshi kundusha. Reka dukomeze, reka twe gutinda dukomeze. I've been sitting down for a long time. I want to rest from that. But let me say, I followed what was being discussed for the short time I've been here. And I think there are good points being made about conflicts, the causes, and possible way forward in resolving them. But of course, what is very common is there will be old conflicts and all the causes of the conflicts. There will also be new kinds of conflicts, as has been said, and possibly new causes as well. Yeah, sure. But what has been mentioned by the panelists that is important, the constant should be the kind of politics, the kind of leadership, the governance in place, so that these old or emerging causes or conflicts can be resolved. Sure. This is key. And another way to look at it also and raise a question which we must answer is, for so long we've discussed conflicts, causes of conflicts, and actually have
quite a good idea as what is needed for such a conflict to be resolved. Now, the question is, ikibazo ni iki if we have analyzed conflicts and the causes, niba tubasha gusesengura if we really have amakimbirane a good n'ikiyatera idea what all this constitutes, then what? So it comes therefore to the point that the leaders therefore should be there to deal with these problems. icyo cyo ni ukuri. And here I'm not even proposing that there is one leader who can resolve conflicts alone, or that there is even a silver bullet for these conflicts. Please umbabarire kuba ndabizi ukunda ijwi rya His Excellency, ariko umbabarire tugendane neza. Hano aravuze ati nta muyobozi n'umwe wakemura amakimbirane wenyine. Yabwiraga abaperezida ba Afurika nta muperezida n'umwe wabasha gukemura amakimbirane wenyine. Gusa none mu yandi magambo ibisubizo by'amakimbirane ahora muri Afurika, abaperezida bose ba Afurika babaye bicaye hamwe bakicara hamwe bagatahiriza umugozi umwe babasha kuyakemura. Dukomeze twiyumve. Therefore, it's the management of all these processes and what we have identified to be the root causes. Sure. But of course, when it comes to Africa, I'm sure many people in this audience will have made the same observations. I think we must take responsibility and accept our failures in dealing with these matters. Yeah, that's right. For example, relating to what President Obasanjo has just said on the case of Boko Haram, or you can use that for many other cases. Sure. For me, when I'm watching on television, What did you see, His Excellency, when you were watching on the television? What did you see when you were watching the television? Listen carefully. and I find our leaders who should have been working together all along to address these problems that commonly affect their countries. Ati iyo ndi kureba kuri televiziyo cyangwa se iyo ndi kureba televiziyo nkabona abayobozi bacu ba Afurika, yabwiraga abaperezida ba Afurika bakagombye kuba bicara hamwe bakaganira bakabasha gukemura ibibazo byugarije Afurika. Wait until they are invited to go to Europe. bagategereza gutumirwa n'abandi baperezida b'i Burayi ngo bari bo babafasha gukemura ibibazo bya Afurika. Kugira ngo ibingi bavuga twese turabizi nk'abanyafurika, twese turabizi. Akenshi mujye mubona abaperezida b'ibihugu runaka baba bafite ibibazo by'abaturage, yaba iby'intambara, ubonaho kugira ngo bicare bashakire ibisubizo mu baperezida b'abanyafurika nkabo. Ukabona bagiye ngo kureba ba Putin, ngo bagiye kureba ngo ba Trump, ngo bagiye kureba ngo abandi baperezida ngo b'Ubushinwa, ngo bagiye. Icyo kintu ntabwo beshya, murakizi twese icyo ni ikibazo cyugarije Afurika, ngira ngo twese turakizi nk'abanyafurika. Ntimubizi se? Reka dukomeze twiyumvire. To sit there and just it's like they are made to sit down and address their problems. Why does anybody wait for that? Ni ikibazo. What image does it even give about us, about Africa? Ese bitanga iyihe shusho iyo abaperezida ba Afurika birirwa mu bihugu by'i Burayi, bakirirwa mu bihugu bya Amerika, bakirirwa mu bihugu bya Canada, ngo bagiye ngo kuganira n'abandi baperezida ku buryo nyine ngo babafashe kuba bakemura ibibazo biri muri Afurika? Uko ni ugusuzuguza abanyafurika. None abanyafurika twe tuzahora turi hasi. Kubera ko impamvu tuzahora turi hasi, ubona ko nyine twe dufata abazungu tukabafata nk'abazungu, kandi ntabwo ari abazungu, n'abantu. Ibyo bakora natwe twabikora. Gusa ibyo Putin yakora, buriya n'undi mu perezida yabikora wa Afurika. Nese n'icyo adakora mu perezida wa Afurika adakora.
ahubwo teamwork, gukorera hamwe kw'abaperezida ba Afurika ubu ubona ari ibintu nyine biri aho ngaho biba biri mu kirere gusa, nta bintu bya danje bigerwaho ntabyo. Twikomereze, yari akari kanyuzemo. In fact, the image it gives is that we are not there to even address these problems. We are there for a photo opportunity. Yeah, that's true. We are happy to sit there in Paris with the president of France and just talk about addressing problems. Ariko ni ukuri. None se iyo ubonye, urabona wenda reka dufatire urugero nko kwa Kirombo, dufatire urugero hano muri Kongo, nk'iyo ubona ibibazo biri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bimaze imyaka n'imyaniko, aho kugira ngo Antoine Felix Tshisekedi ashakira igisubizo ku bihugu bimwegereye, bamubwira ati nyawe ko mbona hano ko wenda n'urugero ko tipo tubona u Rwanda wenda rufite umutekano uhoraho, nta myivumburatanya, nta mitwe y'ibyihebe ihabarizwa, aho kugira ngo aziyegere wenda His Excellency wahitamo kujya kwa Trump. Nese ubundi Trump yamufasha iki? Si ukuzana abacancuro wenda akabaza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bakabakubita, bamara kubakubita bagataha, hari ikindi bagacyura akayabo k'amafaranga. Ariko ndahamya ndeza ndashidikanya uyu Kirombo Antoine Felix aramutse ashaka igisubizo mu bihugu bindi bya Afurika by'abaturanyi biwe, mu bihugu bimukikije bifite amahoro, bitarimo imitwe y'ibyihebe, bitarimo iki, ibibazo byakemuka mu gihe kujya nkuko His Excellency abivuze, tujya hariya kubw'ifoto, ntitujya hariya kugira ngo tubone ibisubizo by'ibibazo bya Afurika, tujya hariya ngo twifotoze kugira ngo umuntu nakubona uri kumwe na Trump yumve ko nawe ukaze, kandi byahehe nyine n'ifoto gusa. Twikomereze mu mbabarire. It doesn't make sense that our leaders cannot get themselves together to address problems affecting our people. It doesn't make sense. Ntabwo byumvikana kabisa. Of course, I'm saying this painfully on the other hand that sorry Baba, sorry. But I look forward for the time when I can be like the two former presidents. I think they are more free to say things than I do. Being where I am. So I tend to remain with some reservations about what I have to say because but I think there is that serious problem. African leaders, we don't need to be invited anywhere to go and address our problems without first inviting ourselves to come together to tell each other the actual truth that we must tell each other. Ahangaha Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yaravuze ati imbere y'abayobozi bakomeye, ngira ngo mwabyiyumviye, ati sinavuga byose, ati kereka wenda igihe nzaba ndi nko ku rwego rw'abaperezida babiri batwicaye imbere cyangwa rw'abayobozi babiri batwicaye imbere, nibwo nzaba nemereye kuvuga byose. Ariko aka kantu avuze sako ubwenge se uragahakana se? Ati abaperezida ba Afurika ntago dukeneye gutumirwa mu bihugu by'i Burayi na Amerika kugira ngo tuganire ku bibazo byacu, mbere yuko twebwe we invite ourselves, twebwe ubwacu twitumira nk'abayobozi ba Afurika, tukicara hasi tukaganira ku bibazo byugarije Afurika. Kandi nibyo koko wareba ukabona nibyo, ubusigiye byahereye birukanka mu Burayi, Canada, Qatar, hehe ni iki gisubizo byatanze ku bibazo bya Afurika? Ni iki? Iyo murebye mubona ari iki ku bibazo bya Afurika, ahubwo ko byiyongera. Reba nk'ejo bundi, okay, reka dukomeze tubanze turangize iki kiganiro about our serious problems. So I mean, again, look at the problem of South Sudan. Indeed, muri ikibazo cyo muri South Africa. The first problem was about this country and the people there wanting to be independent. They got independence. Now that turned into a problem. How?
So you have one war being fought, waged to be independent, then you have to fight another when you have achieved independence. Yeah, sure. Just fighting among themselves. Why? So some of these underlying root causes should and could have been addressed by the leaders there. Whatever happened, whoever was wrong, that's not the issue. It is still the responsibility of leaders. If they can't resolve the matters themselves, why not? Why not call upon neighbors to say, come and help? We have a problem here. Maybe there is a problem between the president and the vice president. And if they can't resolve it, and each one thinks is the one who is right and the other is wrong, and they are going to divide the army and the government and everybody else to go on either side and start fighting. Well, I think in between the time that starts and when it actually happens, Yeah. something can be done. But it has to be leaders to work towards that Nibyo rwose. and avoid the catastrophe that like we are seeing or have seen or that has already happened in South Sudan. But of course, the unfortunate part is that the most majority who suffer are the innocent people who have nothing to do with it. Yeah. Women, children, and even many men are innocent in that situation. So this is, I'm not giving answers, probably I'm raising more questions than, or adding to others that have been raised. So for the time being, let me stop here. Thank you. Ubuse uracyahakana ko uyu muperezida ari umuhanga, uracyabihakana kandi ko ari umwe mu baperezida badatinya kandi bavugisha ukuri. Hari icyo ahangaha atabwiye abaperezida bose b'Afurika. Ntekereza ko niba abaperezida b'Afurika barumvise by'umwihariko ngiye mfatira, ndakunda gufatira urugero hano kuri iki gihugu cy'abaturanyi hano Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ntago ibibazo biri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bizakemurwa nuko Félix Tshisekedi azajya yirirwa mu bihugu by'abazungu ngo agiye kuzana abacancuro. Ntago ibyo bintu bizigera bikemura bino bibazo. Ahubwo bino bibazo bizakemuka ryari? Arega hano His Excellency nawe yabyivugiye ati niba ufite ikibazo iwawe mu gihugu cyawe, no kubera icyo utaka kubufasha ku gihugu cy'umuturanyi ukajya gushaka igihugu cy'amahanga. Niba hano kwa Kirombo bafite ibibazo by'umutekano, inyeshyamba, abatavuga rumwe, ngira ngo ibyo ngibyo murabizi hose hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari imitwe myinshi y'inyeshyamba itandukanye. Kubera iki Tshisekedi atafata wenda nka perezida w'igihugu cy'igituranyi cyiwe, wenda uyoboye igihugu kitarimwe iyo mitwe y'iterabwoba, ayo makimbirane, batarimwe akajagari k'umutekano muke mu baturage, amubwira uti nyabune mu ntabare mubikora gute, dufite ikibazo. Murumva ko kantu katakora. Ahubwo njya mbona hari akantu rimwe na rimwe njya mbona nkabona abaperezida bo muri Afurika wagira ngo barasuzugurana. Sinzi ukuntu njye mbibona, ariko mba mbona wagira ngo barasuzugurana. Ubona badashaka kunga ubumwe, ngo ubona badashaka kunga ubumwe nyine ngo bakemure ibibazo biba byugarije Afurika muri rusange. Ngaho rero ngo aha ni kuri Africa Revix TV, niba utakora subscribe wakabyarawe, ihangano de subscribe, maze natwe utuntu nk'utu tw'ubwenge tuzajya tukuzanira kandi tukugereho kugiye kandi neza. Kwibutsa ko nukora subscribe ku mutima umbwira amazina yawe, nzajya ngusengera buri gitondo. Murakoze cyane.